itorero umugeni wa Yesu urimo gutaha. Niyo mpamvu twatumiye abapasiteri guturuka mu matorero atandukanye, twatumiye abaturutse muri Gatolika, abaturutse muri ADEPR, abaturutse muri mu badivantisite, mu baporoso, abaturutse mu bagorozi, abaturutse muri mu bayisilamu, n'abandi bapasiteri baturutse mu bangirikani n'andi madini yose yo ku isi. Ni ukuvuga ngo n'abapasiteri ku giti cyabo n'abafite amadini ku giti cyabo, bose twabatumiye kuko iki nicyo gihe cyo kugira ngo turebere hamwe ibyo tugiye kuvugaho. Yesu yaje, bamwe bati yaje, abandi ngo ibyago birindwe bigomba kurimbura isi nabyo byaje. Niyo mpamvu tugira ngo tubahurize hamwe, tugiye kwakira abo bapasiteri babashe kutubwira nyine uko Yesu yageze ku isi, uko ibimenyetso byatangiye gukwirakwira ku isi. Mu byahishuwe igice cya 16 umurongo wa kabiri haravuga ngo uwo mu byahishuwe igice cya 16 umurongo wa kabiri haravuga ngo uwa mbere aragenda asuka urwabya rwe mu isi, abantu bafite ikimenyetso cya ya nyamaswa bakaramya igishushanyo cyayo bafatwa ni ibisebe bikomeye bibi. Murabona ibisebe barimo kufatwa umubiri wose ndetse no mu kanwa ndetse n'ururimi nk'uko mubibona. Bamwe baravuga bati ibyahishuwe igice cya 16 umurongo wa kabiri byasohoye, abandi bati Yesu yaje. Reka rero turebere hamwe n'ibyago birindwi byisutse, noneho tubabaze. Reka duhere kuba pasiteri wa mbere, tubaze uwa kabiri, tubaze uwa gatatu, tugende tubaza buri mupasiteri ku giti cye, buri mupasiteri ku giti cye. Ese kugaruka kwa Yesu abivugaho iki? Ese Yesu koko nk'uko babivuga azaza mu mwaka w'2023? Bamwe mu bapasiteri rero dufite hano bemeze 100% ko Yesu azagaruka mu mwaka w'2023. Yesu azagaruka mu mwaka w'2031. Umupasiteri urakoze kunkosora ngo Yesu azaza mu mwaka w'2031, ariko hari n'abandi barimo kuvuga ngo Yesu azaza mu mwaka w'2027. Ariko ubwo mbona benshi bazamuye intoki n'abemeza ko Yesu azagaruka mu mwaka w'2031, nibo babyemeza, nibo mbona ari benshi. Cyokoze abavuga mu mwaka w'2027 ndabona muri bakeya. Reka dufate umubare w'abantu benshi nibo bemeza ko Yesu azagaruka mu mwaka w'2031. Hari abavuga ngo ntazaza, dufite n'amadini. Bamwe baravuga ngo ati Kristo yaraje, abandi bati ntaraza. Ubwo wenda nka bamwe baturuka muri aba bapadiri bo baturuka muri Gatolika bo bavuga ko Antikristo atari yaza, n'aba ngaba baturuka muri ADEPR nabo bavuga ko Antikristo atari yaza. Aya madini ya Gipantekote, aya ya ADEPR menshi arimo kuvuga ko Antikristo atari yaza. Abadivantisite bo barimo kuvuga ko Antikristo yaje. Abagorozi nabo Antikristo yaraje. N'andi madini arimo kuvuga ko Antikristo yaje. Ni ibintu byinshi rero. Noneho rero ikindi rero gisetsa cyane, andi madini nayo arimo kuvuga ko ibimenyetso birindwi, ibyago birindwi by'imperuka, ibyago by'imperuka bitera. Ibyo byago rero by'imperuka barimo kuvuga ko byatangiye kugwa ku isi. Andi madini ati ntago biratangira. Ndagira ngo tubirebere hamwe, tubaze abapasiteri, buri mupasiteri tugende tumubaze se bimeze gute, ibyago birindwi by'imperuka byatangiye cyangwa ntago biratangira. Ibyago birindwi by'imperuka uhera ku byahishuwe igice cya 15 ukageza no ku byahishuwe igice cya 16, ariko aho twibanda cyane bigaragaza ko byabaye 100%. Ibyahishuwe igice cya 16 umurongo wa kabiri, byahishuwe igice cya 16 umurongo wa kabiri. Numva ijwi, reka wenda duheri hano ibyahishuwe igice cya 16 umurongo wa kabiri. Uwa mbere aragenda asuka urwabya mu isi, abantu bafite ikimenyetso. Abantu bafite ikimenyetso cya ya nyamaswa, abantu bafite ikimenyetso cya ya nyamaswa. Ariko njye simvuga rumwe n'aba ngaba,
ndagira ngo ngewe wenda uko mbyumva babize buri mu pasteli wese aragenda avuga dufite aba pasteli wenda hari bamwe badashobora kubona umwanya abatari bubona umwanya tuzabakira ubutaha kuko dufite hano aba pasteli bagera kuri 70 abo ba pasteli 70 rero ntago bose bari bubashe kuvuga turavugisha bakeya abandi muzabakurikirane ubutaha cyangwa se tuzagira episode ya mbere ni ya kabiri ni ya gatatu episode ya mbere ni ya kabiri ni ya gatatu turavugisha rero aba pasteli turi bubashe kubona hafi nibo turi buvugishe yego ubu noneho ngewe duhereyeho okay hano baratubwira mu byahishuwe mu byahishuwe igice cya 16 umurongo wa kabiri uwa mbere aragenda asuka urwabya mu isi abantu bafite ikimenyetso cya ya nyamaswa bakaramya igishushanyo cyayo bafatwa ni ibisebe bikomeye bibi ibi ngibi koko nibyo 100%. Abantu bafite ikimenyetso cya ya nyamaswa ubundi se bavuga ngo abantu bafite ikimenyetso cya ya nyamaswa wenda muraza kunyomoza ubundi bavuga ngo abantu bafite ikimenyetso cya ya nyamaswa ubundi bavuga inyamaswa bavuga ubutegetsi ubutegetsi rero ni ubutegetsi bw'ifatikani hari i Roma mu Butaliyani hari ya kwa Papa Francis kiriya ubundi fatikani ni igihugu ni ubutegetsi ubwabyo iyo bavuga inyamaswa hano baba bavuga ifatikani baba bavuga kiliziya gatolika abantu bafite ikimenyetso cya ya nyamaswa ubwo inyamaswa mumenye kari kiliziya gatolika ikimenyetso cyayo akaba ari cyumweru kuko buri bwamirega nta bwami bubaho butagira ikimenyetso nkuko Imana ifite ikimenyetso cy'isabato y'umunsi wa 7 na Satani nawe afite ikimenyetso cy'icyumweru kuwa mbere w'iminsi 7 ariko ngiye ndumva hano bisobanutse hano baravuga ngo ikimenyetso cya ya nyamaswa n'icyumweru bakaramya igishushanyo urumva antikristo kuko amahanga yose muyabona gifatikani papa bakamupfukamira bakamusoma ibiganza bamwe bakanamusoma n'ibirenge bakaramya igishushanyo cyayo bafite bafatwa n'ibisebe bikomeye reka dusubire mu murongo kugira ngo bawumve neza ni byahishuwe igice cya 16 umurongo wa kabiri hano mu byahishuwe ni igitabo cyanditswe na Yohana ariko kirwa cy'Ipatimo ibyahishuwe igice cya 16 umurongo wa kabiri byahishuwe igice cya 16 umurongo wa kabiri uwa mbere aragenda asuka urwabya rwe mu isi abantu bafite ikimenyetso cya ya nyamaswa bakaramya igishushanyo cyayo bafatwa ni ibisebe bikomeye bibi ari byo mubona rero murabona umugabo arasamye mu kanwa harimo ibisebe ku mubiri hariho ibisebe nta bindi bisebe bibi bizabaho biruta ibi ngibi kuko urebye neza ngo bafatwa n'ibisebe bibi ibi nibyo bisebe bya mbere birimo guturika bibi cyane reka twumve abandi ba pasteli se nabo urumva ko amadini ni ukwemera kwabo n'imyizerere yabo biba bitandukanye uko umugoroza bivuga bitandukanye n'uko umudivantista bivuga uko umudivantista bivuga bitandukanye n'uko abaporoso babivuga uko gatolika iri bubisobanure bitandukanye n'uko isilamu bisobanura uko abagorozi babisobanura bitandukanye n'uko abangirikani babisobanura n'andi matorero menshi uko ADEPR bivuga bitandukanye n'uko abaturutse mu matorero nk'abamethodiste babivuga biba bitandukanye ni ukuvuga ngo buri dini ribivuga uko rishatse abahamya ba Yehova bo bavuga ko tuzaba mu isi nshya n'ahandi hantu tuzaba ariko ngo iyi si yaremewe abantu kandi niyo yahawe abantu kugira ngo bayibemo bakakwereka ibyanditswe noneho abandi nabo bakazana ibyahishuwe cyangwa se bakazana Yohana 14 ngo dore ngiye mu rugo kwa data mu rugo kwa data hari amazu menshi ngiye kubategurira namwe muzaze mubeyo abarokore bati twe tuzaba mu ijuru mu mazu meza abandi bati tuzaba ku isi
abadivanti abagoro adepera ati tuzaba mu mazu yubatswe n'Imana mu ijuru. Abahamya ba Yehova bati iryo juru ntaryo tuzabamo, ahubwo tuzaba mu isi nshya. Reka tubyumve bose babisobanure. Ubundi cyane cyane turimo kurebera kuri Antikirisitu. Ese Antikirisitu yaraje kugaruka kwa Yesu? Bamwe bati Yesu azagaruka mu mwaka w'2031, abandi bati hoya ntazaza, abandi bati Antikirisitu yaraje, abandi bati Antikirisitu ntagaraza, abandi bati Yesu ntawuza umunsi n'isaha. Ngo Yesu ngo ntawuza umunsi n'isaha azazira. Abandi bati isaha turayizi, n'umunsi turawuzi, n'umwaka turawuzi. Bamwe ati ni mu mwaka w'2027, abandi ati ni mu mwaka w'2031, abandi bati ntawuza umunsi n'isaha, abandi bati isaha turayizi, abandi bati ntazaza, abandi ati twe tuzaca muri purigatori aho umuntu azababazwa nyuma akagera ku byiza, abandi bati iyo purigatori nayihari. Okay, reka twumve abapasiteri. Ndabona nge nari ntwaye umwanya mwinshi, ariko abandi bihangane. Nge ndabona nkoresheje iminota 11, abandi wenda byibuze mukoreshe nk'itanu itanu. Kaduhere ku bapasiteri babivuge uko bimeze iby'imperuka. Buri mupasiteri tugende tumuha byibuze iminota mike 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 mike, uko abivugaho haza n'undi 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 n'undi, kugira ngo twese tubashe kunguka. Yesu ashimwe cyane. Shimi Imana impaye ubuntu bwo gusangira namwe ijambo ry'Imana. Nshimiye ubuyobozi bw'itorero bwahisemo ko nazaza gusangira namwe iki cyumweru cyo kuyitegura kugaruka kwa Yesu, cyangwa se kitwibutsa ko twebweho iwacu ari mu ijuru. Imana yagize neza kubashira ku mutima kutwibutsa ko iwacu ari mu ijuru. Nagira ngo dusome mu rwandiko rwa Tito, Tito ibice bibiri, umurongo wa 15. Reka dusome, haravuga ngo dutegereje ibyiringiro by'umugisha ari byo kuzaboneka k'ubwiza bwa Yesu Kristo, ari we Mana yacu ikomeye n'umukiza. Amen. Dutegereje ibyiringiro by'umugisha ari byo kuzaboneka kwa Kristo, cyangwa se kugaruka kwa Kristo Yesu. Nagamba bwire ko ibyiringiro by'itorero ni kuzabona Yesu agarutse. Ni ibyo byiringiro, nico gisubizo cyuzuye. Mu isi muzasubizwa ibindi bintu byinshi, ariko igisubizo cyuzuye ni kuzabona Yesu agarutse ku bicu. Nagamba bwire ko kimwe mu bituma umuntu aba maso akirinda ibyaha akabaho ubuzima bukiranuka, nuko atekereza ko impanda yavuga cyangwa se urupfu rwaza. Iyo umuntu afite ubwo buzima bumeze butyo, aririnda muri byose. Impanda ya rusange ishobora kuvuga twese tukagenda, cyangwa se apana twese abiteguye, ariko niyawe ishobora kuvuga ukaburagiye wenyine tukaguherekeza, ukaba utwitangiye kugerayo. Kubaho witeguye ufite ubuzima bwejejwe n'inyungu zawe. Ukwiye kubaho ufite ubuzima butunganye, kuko nta kizabuza Yesu kugaruka. Ibyiringiro by'itorero, ibyiringiro by'abizera, ibyiringiro by'abera ni ukuzabona Yesu agarutse. Ntabwo nzi niba twese ari ubwo buzima tubayeho, ariko kuza ko azaza. Kimwe mu byo abakristo bamaze kwibagirwa ku kigero cya 80% ni uko Yesu azaza. Bimaze gukamuka nyine tusigaye tubiririmba tukanabibwiriza, ariko ubona tutiteguye ko Yesu yaza. Abakristo bamaze kwibagirwa ko Yesu azaza ku kigero cya 80%, kubera impamvu nyinshi navuze ejo. Uyu munsi ntabwo ndi bubigarukeho, ariko kuza ko azaza. Nagira ngo mbabwire ko uyu ni umutego wa Satani twaguyemo ntitwabimenya. Kandi n'itorero rya mbere, ndavuga abana b'imfura, Abisirayeli bari muri Egiputa, nabo baguye muri uwo mutego. Igihe Mose yavugana na Farawo akamusaba ko arekura ubwoko bw'Imana bugataha, Farawo yaravuze ngo ikibatakisha kugenda si ikindi ni ubunebwe, mugende mubongere imirimo bakore bibagirwe gutaha. Wabumba amatafari ijana akabumba 200, kandi ibyatsi akajya kubyishakira. Bibiliya iravuga ngo bacure umuborogo
baravuga ngo Mose inkuru avuze gutaha irasa nkaho igiye kubamarisha cyangwa se kubicisha kugaruka igihe Yesu yazamuka mu ijuru abigishwa ngo basigaye bararamye bareba uko agiye abamarayika barababwira ngo bagabo bigariraya niki gitumye mukomeza kureba uko agiye aravuga ngo uko agiye niko azagaruka byari bivuze ngo agiye muraramye azagaruke mukiraramye mugitegereje ubwami bw'Imana none ubuhararamye bangahe hanyuma imishinga yacu nayo hanyuma ubuzima bwakomeye n'ibindi byose ariko ibyo byose ntibizabuza Yesu kugaruka itorero rikwiye guhora riraramye ritegereje ku impanda yavuga niko dukwiye kubaho Yego pasiteri guturuka muri ADPR ndagira ngo mbere wenda nubwo tubaye tubaye nk'abakwambuye ijambo gatoya reka turebe umupasiteri umwe nawe agira ikintu ashimangira kuri icyo cyawe kubera kuravuga ngo Yesu yego biranditswe Yesu ajya kuzamuka mu ijuru bari ku musozi marayika arababwira ati uko mumubonye azamuka ni nako azagaruka bari bararamye bareba uko azamuka tuko mumubonye agenda ni nako azagaruka bakomeze bararame bataza umunsi n'isaha itorero rikomeze ritumbire rikomeze rirebe umunsi n'isaha yego muri Mateyo 24:2 ravuga ngo Yesu ntaza umunsi n'isaha ese Yesu kari Imana yayoberwa umunsi azaziraho ntago yawe uyoberwa Yego ahubwo uwo munsi urazwi ariko ntiwemerewe gutangazwa ariko reka turebe bamwe mu bapasiteri dufite harabaturutse muri mu bagorozi harabaturutse mu badivantisite hari abaturutse muri Amerika mu madini atandukanye reka twakire undi mu pasiteri nawe azashimangire ko aza tubwira umunsi n'isaha Yesu agomba kugarukiraho ariko turaza pasteri guturuka muri ADPR turaza kongera ko tukongera umwanya ubashe nawe kugira bimwuvuga utavuze neza turaje mu kanya tuze kongera tuguha ijambo ariko amadini menshi barimo kutubwira ngo duhore twiteguye duhore turaramye itorero rihore ritumbiriye ariko ntituze umunsi Yego nasogokuru yarabivugaga ati Yesu azaza arinda pfa nasogokuruza nawe araza ati Yesu azaza nawe arinda pfa na nyogokuru nasogokuruza bose bagenda bapfa bafite inyota yo kugaruka kwa Yesu ariko bapfa Yesu atari yaza hari bamwe rero bagi tugiye reka twakira abandi bandi bapasteri kuko dufite benshi mu pasteri tura nawe pasteri nubwo tubaye tukwatsa ijambo ho gatoya ubyihanganire mu kanya turongera turi gusubize reka twumve undi mu pasteri we uko abivuga we atanga igihe n'isaha Yesu agomba kugarukira The Bible tells us that time began with the entrance of sin. Bibiliya itubwira yuko igihe cyatangiranye no kwinjira kw'icyaha mu isi. Mu Baroma igice cya 6 ku murongo wa 23 haranditse ngo kuko ibihembo by'ibyaha ari urupfu ariko impano y'Imana ni ubugingo buhoraho bubonerwa muri Yesu Kristo umwami wacu. When God created this world and when he created Igihe Imana yari imaze kurema inosi yacu imaze no kurema abantu n'ibiri mu isi byose yari yarateganyije ko tuzaba hiteka ryose yifuzaga yuko tugira kudapfa icyaha ariko cyarogoye uwo mugambi ndetse n'iyo gahunda ahari se mu gihe runaka And when sin brought death, death marked the end. Kandi ubwo icyaha cyazanaga urupfu, urupfu rwahise rushyira iherezo ku kintu cyose cyagombaga kuba hiteka ryose, kirimo natwe ubwacu nk'ikiremwa muntu. And so sin brings death according to the Bible and death marks time. Ubwo rero icyaha cyazanye urupfu dukurikije Bibiliya kandi urupfu ni rwo rwazanye iherezo ry'igihe. Ubwo rero tugendeye aho ngaho turabona neza ko igihe kibarwa mu buryo burangira cyazanywe n'icyaha. Mu byahishu igice cya 12 tuhabona ubusobanuro bw'iby'intambara yabereye mu ijuru yatangiye ubwo Satani yageragezaga kurwanya Imana. Reka turebe amasomo makeya yo muri icyo gice. Mu byahishu igice cya 12 duhereye ku murongo wa 7. And there was war in heaven. Haranditse ngo nuko mu ijuru haba intambara. Mikayeli n'abamarayika be batabarira kurwanya cya kiyoka. Ikiyoka kirwanana n'abamarayika bacyo ntibanesha kandi mu ijuru habo ntihaba hakiboneka. Nuko cya kiyoka kinini kiracibwa aricyo ya nzoka ya kera yitwa umwanzi na Satani aricyo kiyobya bari mu isi bose nuko kijugunywa mu isi n'abamarayika bacyo bajugunyanwa nacyo. Here we have the Bible's description.
Hano turabona ubusobanuro butangwa na Bibiliya bwerekana inkomoko y'icyaha cyateye nk'umucengezi mu ijuru nuko gituma intambara itangirira mu ijuru. Byagenze bite? Satani amaze gucibwa akajugunywa hano mu isi. Ibyo tubibona ku magambo make yakurikira hepfo ari ku murongo wa 12. Therefore rejoice ye heavens and ye that dwell in them. Haranditse ngo nuko wajuruwe namwe abaribamo nimwishime, ariko wasiwe nawe wanyanjawe mubonye ishyano, kuko umwanza wamanukiye afite umujinya mwinshi, azi yuko afite igihe gito gusa. You see, time in the Bible is always connected with sin. Aha turabona yuko igihe muri Bibiliya iteka ryose gifitanye isano n'icyaha, kandi turabona ko gifitanye isano n'icyaha mu buryo bw'urupfu rwatangiye ubwo Adamu na Eva bangaga kumvira. Turabona kandi ko igihe gihuye n'igihe Satani yirukanwaga mu ijuru, kuko Bibiliya itubwiye ngo yahise amenya yuko asigaranye igihe gito gusa. So what does it mean? How do we understand? None si ibyo ngibyo bisobanuye iki? Kandi ni gute dusobanukirwa ubugufi bw'igihe? Ni iki Bibiliya itubwira mu buryo Imana ikoresha igihe kugira ngo ikemure ikibazo cy'icyaha? Iyo turebye ku byo Bibiliya yigisha, tubona yuko inyigisho nyinshi zigize iyobokamana rya Gikristo zinagize amahame menshi y'ubukristo, igitandukanya zino ngingo zitandukanye z'ukuri zikagutandukanya n'ikinyoma ni uko zo ziba zifite aho zihuriye n'igihe. For instance, if we start at the beginning of the Bible. Urugero, nitujya mu ntangiriro ya Bibiliya, tuhabona isomo rivuga ngo mbere na mbere cyangwa mu ntangiriro Imana yaremye ijuru n'isi. None ikibazo kibazwa mu isi yose ni iki ngiki? Ni gute twageze aha hantu? The Bible has one answer. Bibiliya ifite igisubizo cyayo, ino si nayo ifite igisubizo cyayo. Bibiliya itubwira yuko Imana yaremye ibintu byose ibikuye mu busa, kandi ikabirema ikoresheje imbaraga z'ijambo ryayo. None ino si nayo ifite igisubizo cyayo. Isi itubwira yuko turi hano kubw'amahirwe, ko nta bubasha cyangwa ubushobozi runaka bwadushyize hano, kandi ko nta muhanzi cyangwa umuremyi waremye agatangiza ubuzima hano mu isi. Maze isi ikatubwira ko turi hano mu isi kubw'impamvu zo kwihinduriza kubidukikije. Maze bagasubira inyuma mu bihe bavuga ko ari ibya kera cyane, bakavuga ko ibintu byose biri mu isanzure byegeze kuba biri mu kintu kimwe, aricyo kadomo cyangwa akaziga gatoya gato cyane kuruta ijisho ry'ikaramu. Nuko ngo ako kadomo karaturika maze kabyara ibintu byose bidasanzwe biri mu isanzure biturukamo aho ngaho. None aho harimo itandukaniro rikomeye cyane ry'itangiriro ugereranyije n'intangiriro Bibiliya itubwira, ariko nanone ibyo bifite aho bihuriye. Kubera ko isi nanone igeraho ikizera ko ibintu byose byaturutse mu busa. Itandukaniro riri aho ngaho ni iri ngiri: mbese ibyo byasabye igihe kingana iki, kandi byakozwe n'ubuhe bubasha? Isi tubwira yuko ibyo byasabye imyaka amamiliyari n'amamiliyari menshi kugira ngo ubuzima bubashe kuboneka hano mu isi buturutse mu busa. Bibiliya itubwira ko Imana yaremesheje isi imbaraga zitangaje z'ijambo ryayo, kandi ikarema byose mu gihe gito, kandi nayo ikabirema ibikuye mu busa. None ubwo ingingo iri hano ku kibazo cy'inkomoko y'ibibaho byose ni ikibazo cy'igihe gusa. Ni ukwibaza ngo byasabye igihe kingana iki? Mbese byasabye igihe gitoya nk'uko Bibiliya ibivuga, cyangwa byasabye imyaka amamiliyari menshi nk'uko amahame y'isi avuga? Dushobora kureba ukwigira umuntu kwa Kristo. Bibiliya itubwira muri Yohana igice cya mbere ku murongo wa 14 ko jambo yigize umuntu akabana natwe. Kumenya ko uyu muntu Yesu Kristo w'i Nazareti yari umwana w'Imana kandi yari Imana yigize umuntu akabana natwe muri icyo gihe ni ingenzi cyane, kuko bitandukanye ubukristo n'andi mayobokamana yose ari mu isi. None bimeze bite ku kibazo cyo kwibaza ngo bigenda bite igihe dupfuye? Mu bakristo benshi hari abizera yuko igihe umuntu apfuye ahita ajya mu ijuru uwo mwanya, abandi bakristo bakizera yuko dusinzirira mu mukungugu mu gihe runaka nk'uko Yesu Kristo abivuze. None ubwo ikibazo hagati y'abo bombi ntabwo ari ukwibaza ngo bigenda bite umuntu apfuye cyangwa se ajya hehe. Ikibazo gikomeye ni ukwibaza ngo aho umuntu ajya ahajya ryari? Ni ikibazo nanone cy'igihe. Mbese duhita tujyayo uwo mwanya cyangwa se tuba tuzajyayo nyuma? Mbese bimeze bite ku byo kujyanwa mu ijuru ndetse no kubyo kugaruka kwa Yesu Kristo? Nanone ni ikibazo cy'igihe cyo kwibaza igihe Imana izacungurira ubwoko bwayo. Bibiliya itubwira mu rwambere rw'Abatesalonike ibyerekeranye no kugaruka kwa Yesu Kristo, maze ikatubwira uko bizagenda ubwo Yesu Kristo azaba agarutse. Mu rwambere rw'Abatesalonike igice cya 4 ku murongo wa 16 haranditse ngo,
For the Lord shall himself shall descend from heaven with a shout. Kuko umwami ubwo azaza amanutse ava mu ijuru arangura ijwi rirenga hamwe n'ijwi rya marayika ukomeye n'impanda y'Imana, nuko abapfiriye muri Kristo nibo bazabanza kuzuka, natwe bazaba bakiriho basigaye duhere ko tujyananwe nabo tuzamuwe mu bicu gusanganira umwami mu kirere. Nuko rero tuzabana n'umwami wacu iteka ryose. This is a description of the return of Jesus Christ. Uko no gusobanura uko bizagenda ubwo Yesu Kristo azabagarutse. Andi masomo nk'ibyo mu byahishuye igice cya mbere umurongo wa 7 hatubwire yuko amaso yose azamubona. Kino ntabwo kizaba ari igikorwa kibanga, kizabaho mu gihe cyategetswe kandi buri wese azakibona. Ukurikije Bibiliya, amateka y'isi n'uruhererekane kandi rugera ku iherezo, ntabwo ari uguhora tuzenguruka mu buryo utazarangira. Ubwo rero hazabaho igikorwa cy'anyuma gikomeye kandi icyo gikorwa ni ukugaruka kwa Yesu Kristo abonetse mu bicu byo mu ijuru, nuko agatwara abizeye bose mu bwami. Hari ibindi bitekerezo nk'ibivuga ku byo kujyanwa mu ijuru mu ibanga, aho ababyizera bavuga ko abantu bitwa ko ari ab'Imana bazakusanywa bakajya mu ijuru mu buryo bw'ibanga. Nanone rero kino ni ikibazo cy'igihe. Bimeze bite ku kibazo cy'ikuzimu? Nanone bwa nyuma na nyuma Imana itubwira ko izarimbura icyaha n'abanyabyaha ikabarimbuza umuriro. The question is, how long does that fire last? Ikibazo ni ukwibaza ngo mbese uwo muriro uzamara igihe kingana iki? Abakristo bamwe bizera ko uwo muriro uzakomeza gutwika abanyabyaha iteka ryose. Abandi bareba ku masomo menshi atandukanye ari muri Bibiliya atubwira yuko icyaha kizarimburwa kigakurwaho burundu, bityo rero ni ikibazo cy'igihe gusa. Let me share one verse with you. This is Nanone rero reka dusangire ino somo. Riri muri Malaki igice cya 4, rimwe mu masomo ya nyuma yo mu Isezerano rya kera. In Malachi chapter 4 verse 1 says, Muri Malaki igice cya 4 ku murongo wa 2 haranditse ngo, dore hazaza umunsi utwika nk'itanura kandi abibone bose n'inkozi z'ibibi zose bazashiraho. Uwo munsi uraje, niko Uwiteka Nyiringabo avuga, kandi ntuzasiga umuzi habe n'ishami. This is a description of the complete destruction. Ubu ni ubusobanuro bwo kurimburwa burundu kw'icyaha n'abanyabyaha. Nta muriro uzahoraho iteka ryose ukurikije icyo Bibiliya ivuga, ahubwo uzatwika abanyabyaha mu gihe kirangira. Ariko rero nasomo ritubwiye yuko icyo gihano kitazahoraho iteka ryose. Again, it's a question of time. Nanone rero kino ni ikibazo cy'igihe. What about the Antichrist? Bimeze bite kuri Antikristo? Bibiliya itubwira mu rwa mbere no mu rwa kabiri rwa Yohana ko hari kubaho Antikristo uzaza. Question is, when does he come? Ikibazo ni ukwibaza ngo mbese ari kuza ryari? Abantu bamwe bizera yuko Antikristo yamaze kuza mu gihe runaka cyashize, abandi bo bizera yuko Antikristo azaza mu gihe runaka kiri imbere, maze bakavuga yuko tutarabona cyangwa ngo tumenye uw'uyu Antikristo ari we. Others believe that the Antichrist. Abandi bo barakizera ko Antikristo akomeje guhishurwa kandi azakomeza kugenda ahishurwa uko ibihe tugenda tubyinjiramo. Nanone rero kino ni ikibazo cy'igihe. God's kingdom on earth. When and how will God establish his kingdom on earth? Turebe ku by'ubwami bw'Imana hano mu isi. Mbese ni ryari kandi ni gute Imana izashinga ubwami bwayo hano mu isi? Muri Daniyeli igice cya 2 tuhabona ubuhanuzi bw'igishushanyo kinini cyari gifite umutwe w'izahabu, amaboko n'igihimba by'ifeza, inda n'ibibero by'imiringa ndetse n'amaguru y'ibyuma. Bino bice bitandukanye byerekana amateka y'ubwami butandukanye bwabayeho mu isi uhereye mu gihe cya Daniyeli kugeza ku kugaruka kwa Yesu Kristo. Umutwe w'izahabu washushanyaga Babuloni, igihimba n'amaboko byashushanyaga ubwami bw'Abamedi n'Abaperesi, inda n'ibibero by'imiringa byashushanyaga ubwami bw'Abagiriki, naho amaguru y'icyuma yagashushanya Roma, kandi izakomeza gutegeka isi mu buryo bumwe cyangwa se ubundi kugeza Yesu Kristo agarutse. Nyuma y'izo nzozi, ibuye riturutse mu ijuru ritarimbuwe n'intoki z'umuntu ryakubise amaguru y'icyo gishushanyo rigihindura ivu, maze rirakura rihinduka rinini cyane ryuzura isi yose. Kandi iryo buye ukurikije ubuhanuzi bwa Daniyeli buri muri Daniyeli igice cya 2 rishushanya ubwami bw'Imana buzahoraho iteka ryose. None ikibazo ni iki ngo ni ryari Imana izi ku bwami bwayo hano muri ino si? Mu gihe cya Yesu Kristo abigishwa be bari biteze yuko agiye kwitangaza nka Mesiya, maze agahinduka umwami mukuru w'ubutegetsi bwa politiki n'ubwa gisirikare, uwari kuzabakiza uburetwa bw'Abaroma, bityo agashinga Isiraheli nk'ishyanga rikomeye cyane kandi ritavugirwamo. Ubwo rero bari biteze yuko ubwo bwami bw'Imana bugiye gushyirwaho muri icyo gihe. Ariko se Yesu Kristo yavuze ngo iki kuri ibyo ngibyo? Muri Yohana mu gice cya 18, Yesu Kristo yarahagaze imbere mu rukiko imbere y'umutegeka Pilato. And Pilate has asked him, "Are you the king of the Jews?" Maze Pilato aramubaza ati, "Mbese koko uri umwami w'Abayuda?" Maze mu kumusubiza, Yesu amubwira gutya ku murongo wa 36 wo muri Yohana 18. Yaramusubije ati, "Ubwami bwanjye si ubw'isi, kuko iyo ubwami bwanjye buba ari ubw'isi, abagaragu banjye baba banrwaniriye kugira ngo ntahabwe Abayuda. Ariko none ubwami bwanjye si ubw'ino."
Jesus made it very clear that he would not use politics or military power. Yesu Kristo yasobanuye neza ko atazakoresha politike cyangwa ububasha bwa gisirikare cyangwa ubundi bushobozi bwose bwa kimuntu kugira ngo ashyireho ubwami bwe hano ku isi. Rero muri icyo gihe cye ntabwo yari arimo arashinga ubwami bwe bugaragara hano ku isi. Ibyo ngibyo bizabaho nyuma. None ubwo ikibazo gikomeye hano nanone ni iki ngiki ngo ni ryari Imana izashyiraho ubwami bwayo hano mu isi? Icyo kandi natwe ni ikibazo kitureba cyane muri ino minsi yacu. Uyu munsi hari abakristo benshi bari kwibaza aho rubanda rwerekeje, aho kutisunga Imana no kurwanya Imana na gahunda zo kurwanya ubukristo hano mu isi zerekeje. Maze abakristo bakibwira yuko uburyo bwiza bwo kugira ngo ibyo bibazo bikemuke ari uko abakristo bagomba kwigarurira inzego nkuru za politike ndetse n'iza leta, maze bagashyiraho igisa n'ubwami bw'Imana hano mu isi. But Jesus said, "My kingdom is not from here." Ariko Yesu Kristo aravuze ngo ubwami bwanjye ntabwo ari ubwa hano mu isi, kandi ati sinzabushyiraho binyuze muri politike habe n'umumbaraga za gisirikare, ahubwo nzabushyiraho binyuze mu kuri. Ni nabyo yavuze ku murongo ukurikiraho wa 37 haranditse ngo, nuko Pilato anamubaza ati, "Mbese noneho uri umwami?" Yesu Kristo aramusubiza ati, "Urabyivugiye yuko ndi umwami, kuko kina ari cyo navukiye kandi nicyo cyanzanye mu isi, ni ukugira ngo mpamye ukuri, kandi uwo kuri wese yumva ijwi ryanjye." So the question again is when? None ikibazo nanone ni iki ngiki ngo ni ryari Yesu Kristo azashyiraho ubwami bwe hano mu isi? Bibiliya itubwira ko Kristo azazana ubwami bwe hano mu isi ubwo azaba agarutse akarimbura ubwami bw'isi bwose. Noneho nyuma y'imyaka 1000 Kristo azashyiraho burundu ubwami bwe hano muri ino si yose. Mbese bimeze bite ku bumwe bugaragara bw'abagize itorero? Yesu Kristo arasenze ngo abigishwa be bagire ubumwe. But he prayed for something else first. Ariko hari ikindi kintu yabanje gusengera mbere y'ibyo. Muri Yohana mu gice cya 17, Yesu Kristo yasengaga rimwe mu masengesho ye ya nyuma mbere y'uko abambwa. Maze ku murongo wa 22 yasenze atya. Yarasenze ngo sinsabira abo bonyine, ahubwo ndasabira n'abandi bose bazanyizezwa n'ijambo ryabo, kugira ngo bose babe umwe, nk'uko njye nawe Data turi umwe, ukaba muri njye nanjye nkaba muri wowe, kugira ngo nabo babe umwe muri twe, kugira ngo abisi bizere ko wantumye. So Jesus clearly prays. Ubwo rero Yesu Kristo mu buryo bugaragara yasenze ko habaho ubumwe bw'abigishwa be cyangwa abamukurikira by'ukuri. Ariko bamwe basobanura isomo bavuga yuko bino bivuze yuko amadini n'amatorero atandukanye, ndetse ahubwo n'abatagira ukwizera ubwabo bagomba kwihuriza hamwe mu buryo bugaragara bakavuga bati, ibyo nibyo Yesu Kristo yavugagamo hano. Again, it's a question of timing. Nanone rero kino ni ikibazo cy'igihe, kubera yuko mbere yuko Kristo asenga rino sengesho asaba ubumwe bugaragara bw'abigishwa be, hari ikindi yari yabanje gusengera. Icyo ngicyo ni ikihe? Dushobora kugisoma muri Yohana 17 duhereye ku murongo wa 14. Haranditse ngo, nabahaye ijambo ryawe kandi abisi barabanga kuko atari abisi nk'uko nanjye ntari uw'isi. And then in verse 16 Jesus goes on. Noneho ku murongo wa 16 Yesu Kristo arakomeje aravuga ngo, ntabwo ari abisi kuko nanjye ntari uw'isi. Arakomeza ngo, ubereshe ukuri, ijambo ryawe ni ryo kuri. Before Jesus prays for the visible unity, ubwo rero mbere yuko Kristo asengera ubumwe bugaragara bw'abigishwa be, yabanje gusenga asaba yuko bagomba kwitandukanya n'isi binyuze mu kumvira ukuri kuboneka mu ijambo ry'Imana. Nanone rero kino ni ikibazo cy'igihe. Nitwirengagiza kino gice cya mbere tukavuga tuti, ibyo ntacyo bivuze, tuti ntidukeneye kwita ku byo Bibiliya yigisha, ahubwo mureke dushake ubumwe bugaragara, ntabwo tuzaba dufite ubumwe Kristo asenze asaba. It's impossible. Nta nubwo byashoboka, ahubwo buzaba ari ubumwe bw'ibinyoma kubera ko igihe nyacyo cyo kuba umwe kitazaba cyasohoye. Bwa mbere rero tugomba kubumbura Bibiliya kandi tugashakashaka muri Bibiliya, tukavumbura ibyo Bibiliya yavuze ko ari ukuri, kandi ubwo dukora dutyo abashakisha ukuri bataryarya bose tuzasanga turi guhuza nabo kandi duhurira mu kuri. There are other things in the Bible, other teachings that deal with timing. Hari ibindi bintu byinshi muri Bibiliya, hari n'izindi nyigisho nyinshi zifite aho zihuriye n'igihe. Imwe muri iyo nyigisho nivuga ngo, ni ryari Kristo azahagarika kutuvuganira kwe mu ijuru ahera cyane ho mu buturo bwera bwo mu ijuru? Mu gitabo cy'Abaheburayo hatubwira yuko Yesu Kristo ari umutambyi wacu mukuru uri mu ijuru. Mu Baheburayo igice cya 4:14 haranditse ngo, Seeing then that we have a great high priest. Nuko ubwo dufite umutambyi mukuru ukomeye ari we Yesu Kristo umwana w'Imana, dukomeze ibyo twizera tukabyatura. Kuko tudafite umutambyi mukuru utabasha kubabarana natwe mu ntege nke zacu, kuko yageragejwe mu buryo bwose nkatwe keretse yuko atigeze akora icyaha. And then the conclusion is this promise. Maze umwanzuro w'ibyo ngibyo ni rino sezerano. Ku murongo wa 16 haranditse ngo, nuko twegere intebe y'ubuntu tudatinya kugira ngo tubabarirwe kandi tubone ubuntu bwo kudutabara mu gihe gikwiriye. According to the Bible, we have access to the throne of God. Ukurikije icyo Bibiliya ivuga, dufite uburenganzira bwo kwegera intebe y'Imana binyuze mu kwizera Yesu Kristo, kubera ko Kristo ari kudukorera nk'umutambyi mukuru
mu buturo bwera bwo mu ijuru. Mu Baheburayi igice cya 7 ku murongo wa 25 haranditse ngo, Wherefore he is able also to save them to the uttermost. Nicyo gituma abasha gukiza rwose abegerezwa Imana nawe, kuko ahoraho iteka ngo abasabire. Jesus has been interceding for humanity in heaven ever since his return to heaven nearly 2000 years ago. Ubwo rero Kristo yatangiye gusabira ikiremwa muntu uhereye igihe yari amaze gusubira mu ijuru mu myaka 2000 ishize. Ariko nanone Bibiliya itubwira yuko hagiye kubaho igihe ubwo Kristo azahagarika uko kutuvuganira kwe mu ijuru. Mbese ibyo ngibyo tubimenya dute? Mu Byahishuwe 15 ku murongo wa 8 hari isomo ritubwira yuko hagiye kubaho igihe ubwo tutazaba tugishobora kwegera intebe y'imbabazi y'Imana tutakinafite umutambyi tugererayo. Yesho 15 umurongo wa 8 haranditse ngo, The temple was filled with smoke from the glory of God. Rwa rusengero rwuzura umwotsi uva mu bwiza bw'Imana no mu mbaraga zayo. Ntihagira umuntu n'umwe ubasha kurwinjiramo kugeza aho bya byago 7 byabo bamarika 7 birangiriye. Again, this is a statement of time. Nanone ano ni amagambo avuga ku gihe. Yesu Kristo akomeje gukora nk'umutambyi mukuru ariko igihe kiraje ubwo agiye guhagarika uwo murimo kugira ngo abone kuza nk'umwami. Yes, Jesus has been a high priest for nearly 2,000 years. Yego, Kristo yabaye umutambyi mukuru mu gihe cy'imyaka 2,000 ishize, ariko ubwo azaba agarutse bidatinze, ntabwo azaza nk'umutambyi, habe no kuba umuvugizi w'ababarira ibyaha, ahubwo azaza nk'umwami w'umuneshi. Mbese ibyo ngibyo tubimenya dute? Mu Byahishuwe igice cya 19, havuga ibyo kugaruka kwa Yesu Kristo muri aya magambo. Mu Byahishuwe 19, ku murongo 11 haranditse ngo, And I saw heaven opened, and behold a white horse. Mbona ijuru rikinguye kandi ngiye kubona mbona ifarashi y'umweru uhetswe nayo yitwaho kwizerwa kandi ukuri niwe uca imanza zitabera akarwana intambara zikwiriye mu gukiranuka. Amaso ye ni ibirimo iby'umuriro no ku mutwe we afite ibisingo byinshi kandi afite izina ryanditswe ritazwi n'umuntu wese keretse we wenyine. And then verse 15 says this. None ku murongo 15 bavuga gutya. Mu kanwa ke havamo inkota ityaye kugira ngo ayikubite amahanga azayaragize inkoni y'icyuma. Yengesha ibirenge mu muvure w'inkazi y'umujinya w'Imana ishobora byose. It's a question of timing. Kino rero nacyo ni ikibazo cy'igihe gusa. Hari izindi ngingo ziri muri Bibiliya nazo zishingiye ku kibazo cy'igihe gusa. Imwe muri izo ngingo ni itegeko rya 4. Iryo tegeko rya 4 riri mu kuva igice cya 20 uhereye ku murongo wa 8 riravuga ngo wibuke kweza umunsi w'isabato. Mu minsi 6 ujye ukora abari ukoreramo imirimo yawe yose, ariko umunsi wa 7 niwo sabato y'Uwiteka Imana yawe. Ntukagire umurimo wose ukoraho yaba wowe ubwawe cyangwa umuhungu wawe cyangwa umukobwa wawe cyangwa umugaragu wawe cyangwa umuja wawe cyangwa itungo ryawe cyangwa umunyamahanga wawe uri iwanyu. Noneho impamvu y'ibyo ngibyo itangwa ku murongo 11 haranditse ngo, kuko mu minsi 6 ariyo Uwiteka yaremeyemo ijuru n'isi n'inyanja n'amasoko n'ibirimo byose akaruhuka ku munsi wa 7. Nicyo cyatumye Uwiteka Imana iha umugisha umunsi wa 7 akaweza. Tubwirwa mu itegeko rya 4 To keep holy the seventh day of the week. Kweza umunsi wa 7 w'icyumweru kubera yuko ari umunsi Uwiteka yejeje kandi akawuha umugisha. Ntabwo ari buri wese usenga kuri uwo munsi wa 7 w'icyumweru. Ni ukubera iki? Nanone biragaruka ku kibazo cy'igihe. Mbese igihe hari icyo kivuze ku Mana? Yaba kandi itanga igihe mu buryo bw'umwihariko cyangwa se ibyo ngibyo ntabwo ibyitaho? Kino rero nacyo ni ikibazo cy'igihe nanone. And how about the question of Mbese bimeze bite no ku kibazo cy'ikimenyetso cy'Imana? Ikimenyetso cy'Imana gishyirwa ku bwoko bwayo mu gihe cyihariye. How do we know that? Revelation 7 Mbese ibyo ngibyo tubimenya dute? Turareba mu Byahishuwe mu gice cya 7 kuva ku murongo wa 2 n'uwa 2. Aho ngaho hatubwira igihe cyo gushyirwaho ikimenyetso cy'Imana. Mu Byahishuwe igice cya 7 duhereye ku murongo wa 2 haranditse ngo, hanyuma y'ibyo mbona abamarayika 4 bahagaze ku mfuruka enye z'isi bafashe imiyaga ine yo mu isi kugira ngo hatagira umuyaga uhuha mu isi cyangwa mu nyanja cyangwa ku giti cyose. Murumva kino nacyo ni ikibazo cy'igihe. And what about the question of obtaining victory over sin. Mbese bimeze bite nanone ku kubona intsinzi ku cyaha? Bibiliya yuzuyemo amasezerano avuga yuko Imana izahaba yikorera bose by'ukuri intsinzi bakanesha icyaha ku bw'imbaraga y'Umwuka wayo wera. Ikibazo ni ukwibaza ngo ibyo bizabaho ryari? Abantu benshi baravuga bati ibyo ntabwo bishoboka, bati ntabwo bizigera bishoboka na rimwe kunesha ibyaha n'ibishuko keretse gusa nituba turi mu ijuru cyangwa Kristo agarutse kudutwara. Ariko dukeneye kwibaza kino kibazo cyoroheje cyane. Where and when did sin first arise? Mbese icyaha cyatangiriye hehe kandi cyatangiye ryari? Twamaze gusoma mu Byahishuwe 12 ko icyaha cyatangiriye mu ijuru. Aho hari ahantu hatunganye kandi heza cyane. Kandi Bibiliya itubwira yuko icyaha cyatangiriye mu mutima w'uwari umumarayika ukomeye witwaga Lusiferi. Nta busobanuro bushobora gutangwa ku nkomoko y'icyaha. Icyo tuzi gusa n'aho cyatangiriye n'uwo cyatangiriyemo. Cyatangiriye muri Lusiferi kandi mu ijuru.
If we are waiting for a perfect environment in order to experience God's promise of victory over sin, niba rero dutegereje kuba ahantu heza cyane hatunganye kugira ngo tubashe gushyira mu bikorwa isezerano ry'Imana ridusezeranira kunesha icyaha, twaba turimo turajijwa mu buryo bubi cyane bukomeye, kuko isezerano ry'Imana ari ryacuye munsi, ndetse niduhanga amaso Yesu Kristo mu kwizera tukishyuza Imana amasezerano yayo ari muri Bibiliya, nta ngeso n'imwe mu mico yacu kandi nta muco n'umwe mubi wo mu mibereho yacu ukomeye cyane kuruta urukundo n'imbaraga bya Yesu Kristo dukunda kandi yasezeranye ko azaduha. Imana rero ishobora kuguha insinzi ndetse n'imbaraga ndetse n'ubufasha bwo kunesha icyaha uyu munsi. Nanone rero icyo ni ikibazo cy'igihe gusa. Reka mu gihe gitoya turebe icyo Imana yakoze icyaha kimaze kubaho. Time began with the entrance of sin. Twamaze kubona yuko igihe kibarwa mu buryo burangira cyatangiye kubaho icyaha kimaze kwinjira mu isi. Kubera ko icyaha cyazanye urupfu kandi urupfu narwo rukazana iherezo ry'igihe. Mu gitabo cy'Itangiriro igice cya mbere umurongo wa mbere hatubwira yuko mu ntangiriro Imana yaremye ijuru n'isi. Ubwo rero Imana yaremye ino si kandi mu gihe gikwiriye. If you want to know how many years have passed, niba ushaka kumenya imyaka ishize irema ribaye, ubwo ukwiye kumenya igihe cyose isi imaze kuzenguruka izuba, amezi abarwa mu gihe ukwezi ko mu kirere kuzengurukiraho isi, noneho iminsi ikabarwa mu gihe isi imaze kwizengurukaho ubwayo. And so God created this. Ubwo rero Imana yaremye ino si kugira ngo ibihe bijye bibarwa mu buryo butandukanye. In Genesis 2 verses 16 and 17, God. Mu gitabo cy'Itangiriro mu gice cya kabiri, umurongo 16 na 17, Imana yasobanuriye neza Adamu na Eva ingaruka cyangwa igihano cy'icyaha icyo cyagombaga kuba ari cyo. Ku murongo 16 haranditse ngo, Imana itegeka umuntu iti, ku giti cyose cyo muri ingobyi wemerewe kurya imbuto zacyo uko ushaka, ariko ku giti cy'ubwenge umenyekanisha icyiza n'ikibi ntuzakiryeho, kuko ku munsi wakiriyeho no gupfa uzapfa. God was very clear that the penalty of sin would be death. Imana yari yabisobanuye neza ko igihano cy'icyaha ari urupfu, kandi yanabivuze mu buryo bwahoranyije iti, urwo rupfu ruzaza kuri uwo munsi wakiriyeho. None hari impamvu Adamu na Eva batahise bapfa mu bigaragara kuri uwo munsi nyine bari bamaze kukiryaho. Ni uko ubwo bari bamaze kukiryaho, umwana w'Imana yari yaramaze kuba impongano, kandi yaremeye ko igihano cyo gucumura kwabo kijya kuri we ubwe, aremera ati, nzapfa mu cyimbo cyabo. So Jesus took the penalty of that sin. Ubwo rero Yesu Kristo yishyizeho igihano cy'icyo cyaha. Kandi nitureba ku mateka aheruka y'ubuzima bwa Yesu Kristo hano mu isi, tubona ko yapfuye ku munsi yari yamaze kwemera gushyirwaho ibyaha byose by'abatuye mu isi. Mbese ibyo ngibyo tubimenye dute? Muri Matayo mu gice cya 26, tubona Yesu Kristo yinjira mu gashyamba ka Getsemani ari kumwe n'abigishwa be. Kandi yabwiye abigishwa be ikintu gitangaje cyane. In verse 38 of Matthew 26. Ku murongo wa 38 wo muri Matayo 26 haranditse ngo, umutima wanjye ufite agahinda kenshi kenda kunyica, mugume hano mubane maso nanjye. Yesu Kristo hano yavugaga amagambo ari mu isezerano rya kera ari muri Yesaya mu gice cya 53. Muri Yesaya mu gice cya 53 harimo ubuhanuzi bwiza cyane bwari bwaravuze ku by'imibabaro ya Mesiya. Kandi Kristo hano yavugaga amagambo ari mu buhanuzi bwa kino gice, kuko yashakaga kumvisha neza abigishwa be ibyo yari arimo aranyuramo muri icyo gihe. The verses that Jesus is quoting from are found at the Isomo Kristo yavugaga hano riri ku murongo usoza w'icyo gice cya Yesaya 53 uhereye ku murongo 11. Haranditse ngo, azabona ibituruka mu bise by'ubugingo bwe bimwishimishe bimuhaze. Umugaragu wanjye ukiranuka azatuma benshi baheshwa gukiranuka no kumenya, kandi azishyiraho gukiranirwa kwabo. Nicyo gituma nzamugabanya umugabane n'abakomeye, azagabana iminyago n'abanyamaboko, kuko yasutse ubugingo bwe akageza ku gupfa akabaranwa n'abagome, ariko ubwe yishyizeho ibyaha bya benshi kandi n'umuvugizi usabira abishe amategeko. There's the phrase that Jesus is quoting in the Garden of Gethsemane. Iri ni ryo somo Kristo yavugaga ari mu gashyamba ka Getsemani. Mbese byari kugenda bite ubwo ubugingo bwa Yesu Kristo bwari kuba bususwe kugeza ku gupfa? Twongere dusome. Haranditse ngo, yabaranywe n'abanyabyaha kandi yishyizeho ibyaha bya benshi, ndetse yahindutse umuvugizi usabira abishe amategeko. Igihe ubugingo bwa Yesu Kristo bwari kuba bususwe kugeza ku gupfa, yahise abarwa nk'umunyabyaha, bityo ku bushake bwe yishyiraho ibyaha by'abanyabyaha bose bari mu isi, harimo n'icyaha cya Adamu na Eva. Now, when Jesus made this statement in the Garden of Gethsemane. None rero, ubwo Yesu Kristo yavugaga no magambo mu gashyamba ka Getsemani, izuba ryari ryamaze kurenga, mu ijoro umunsi wa gatandatu wari watangiriyeho. Kubera ko ukurikije icyo Bibiliya ivuga, umunsi ntabwo utangira saa sita z'ijoro, ahubwo umunsi utangira izuba rirenze. Tuzi ibyo ngibyo kubera ko mu gitabo cy'Itangiriro mu gice cya mbere, icyumweru cyo kurema cyavuzwemo neza, kandi uko ibintu byakurikiranaga byarasobanuwe. Haranditse ngo, buragoroba buracya, uwo ni umunsi wa mbere. Buragoroba buracya, uwo ni umunsi wa kabiri, gukomeza iminsi irindwi karangira.
kurangira. Ubwo rero ukurikije Bibiliya, umunsi utangira izuba rirenze. Tuzi rero yuko byari nijoro cyane, ubwo Yesu Kristo yinjiraga mu gashyamba ka Getsemani, kuko Yuda we yari yamaze kuva mu bandi bigishwa na mbere yuko baza muri Getsemani. Muri Yohani igice cya 13 hatubwira yuko Yuda yavuye mu bandi bigishwa ari nijoro. None ibyo ngibyo bisobanuye iki? Bitubwira yuko Yesu Kristo yemeye gushyirwaho ibyaha by'abari mu isi bose atari ku masaha y'umunsi wa gatanu, ahubwo ukurikije Bibiliya hari mu masaha y'umunsi wa gatandatu. Kandi imbere y'uko umunsi wa gatandatu urangira, Yesu Kristo yari yamaze gupfa abambwe ku musaraba. Ubwo rero kuri uwo munsi Yesu Kristo yemeye kwishyiraho icyaha cya Adamu na Eva ndetse n'ibindi byaha byose by'abari mu isi bose abyishyiraho mu gashyamba ka Getsemani. Yahise anapfa kuri uwo munsi, ubwo yishyuraga ikiguzi cyabyo ari rwo rupfu rwo ku musaraba. Ubwo rero cyari ikibazo cy'igihe gusa. Ubwo rero turi kureba icyo Imana yakoze icyaha kimaze kubaho, turabona yuko yateguye igisubizo ku kibazo cy'icyaha binyuze mu gushyiraho igihe ntarengwa ku cyaha. Mu Baroma igice cya mbere ku murongo wa 20 hatubwira yuko umurimo w'Imana wo kurema utubashisha kumva neza ibindi bintu bitagaragara by'Imana ndetse n'imirimo yayo. The Apostle Paul says this. Mu Baroma igice cya mbere ku murongo wa 20 intumwa Pawulo yavuze aya magambo. For the invisible things of him from the creation of the world are yaranditse ngo kuko bitaboneka byayo byo mu kuremwa kw'isi bigaragara neza kandi bikerekanwa neza n'ibyo yaremye bikagaragaza ububasha bwayo buhoraho n'ubumana bwayo kugira ngo batagira icyo kwireguza. God created this earth in 6 days. Imana yaremye ino si mu minsi itandatu maze iruhuka ku munsi wa 7. Kandi mu gukora ityo, Imana yari ishyizeho uburyo bw'uko izakemura ikibazo cy'icyaha ikoresheje igihe ntarengwa. Creation week was structured by time. Icyumweru cyo kurema cyagaragajwe n'igihe, kandi uburyo Imana izakemuramo burundu icyaha nabyo byagaragajwe n'igihe. Now creation week was a week just like we experience, 7 literal days of 24 hours each. None icyumweru cyo kurema cyari icyumweru gisanzwe nk'uko n'ubundi tugira icyumweru mu buryo busanzwe. Yari iminsi 7 isanzwe ibigizwe n'amasaha 28, ariko Bibiliya itubwira yuko umunsi umwe ku Mana ari nk'imyaka 1000 n'imyaka 1000 ikaba ari nk'umunsi umwe. And that's found in 2 Peter 3 verse 8. Ibyo biri mu rwa kabiri rwa Petero mu gice cya 3 murongo wa 8. Haranditse ngo ariko bakundwa iri jambo rimwe ntirikabasobe yuko umunsi umwe ku mwami Imana ari nk'imyaka 1000 n'imyaka 1000 ikaba nk'umunsi umwe. Each day of creation week represents a 1000 years. Ubwo rero buri munsi umwe mu cyumweru cyo kurema uhagarariye imyaka 1000 ku Mana ku byerekeranye n'uko izakemura ikibazo cy'icyaha. Kandi mu cyimbo cyo kurema indi si muri iyo myaka 1000 Imana yashyize mu bikorwa umugambi wayo w'agakiza, ndetse nyuma y'iyo myaka yose uko ari 70 ihagarariwe n'icyumweru cy'iminsi 7 icyaha kizaba kimaze gukurwaho by'iteka ryose. There is in the book of Revelation a 1000 years called the millennium. Mu gitabo cy'ibyahishuwe tuhasanga ikinya 1000 cy'imyaka 1000, kandi nizaba ari imyaka 1000 Satani abohewe hano mu isi, kuko yavuzwe nk'ikiyoka kinini kizafungirwa hano mu isi, kandi abera bazaba bari mu ijuru bimanye na Kristo. Let's read those verses in Revelation chapter 20. Nimureke dusome ayo masomo ari mu byahishuwe mu gice cya 20. Mu byahishuwe igice cya 20 kuva ku murongo wa 1 haranditse ngo, nuko mbona marayika amanuka ava mu ijuru afite urufunguzo rufungura ikuzimu, afite n'umunyururu munini mu ntoki ze. Afata cya kiyoka kinini ari cyo inzoka ya kera ariyo mwanzi na Satani, akibohera kugira ngo kimare imyaka 1000. So for 1000 years the devil is bound or confined to earth. Ubwo rero Satani azaboha mu gihe cy'imyaka 1000, ni ukuvuga yuko azaba afungiwe hano mu isi mu gihe abera bose banesheje bazaba bari mu ijuru bari kumwe na Yesu Kristo. Mbese bazaba bakora iki? Tugisoma mu byahishuwe mu gice cya 20 ku murongo wa 4 haranditse ngo, it says and I saw thrones and they sat upon them and judgment was given unto them. Mbona intebe z'ubwami, mbona bazicaraho bahabwa ubucamanza, kandi mbona imyuka y'abaciwe ibihanga babahora guhamya kwa Yesu n'ijambo ry'Imana, ari bataramije ya nyamaswa n'igishushanyo cyayo kandi batashyizweho ikimenyetso cyayo mu ruhanga rwabo cyangwa mu kiganza cyabo, barazuka bimana na Kristo imyaka 1000. Uwo ni wo muzuko wa mbere. Abapfuye basigaye ntibazuka iyo myaka 1000 itarashira. Ku murongo wa 6 haranditse ngo, ufite umugabane wo kuzuka kwa mbere arahirwa kandi ni uwera. Urupfu rwa kabiri ntirubasha kugira icyo rutwara abameze batyo, ahubwo bazaba abatambyi b'Imana na Kristo kandi bazimana nayo iyo myaka 1000. This will be a 1000 years of rest from sin. Izaba ari imyaka 1000 y'ikiruhuko twarakuwe mu cyaha, kandi nyuma y'iyo myaka 1000 icyaha kizarimburwa burundu. None icyo nshaka kuvuga hano ni iki? For 6000 years God has been working out the plan of salvation
here on earth. Nuko mu myaka 600 Imana yakomeje gushyira mu bikorwa umugambi wayo w'agakiza hano mu isi. Ariko igihe kiraje ubwo Yesu Kristo azabagarutse kandi nagaruka abera bose bazazamuka gusanganira Kristo maze umwanzi Satani aboherwe hano mu isi imyaka 1000. Ubwo rero ni nk'uko bigenda mu cyumweru gisanzwe. Tugira iminsi 6 y'imiruho maze tukagira umunsi wa 7 w'ikiruhuko. Ni nako Imana yagennye gusa imyaka 600 y'imiruho ndetse n'indi myaka 1000 y'ikiruhuko ishushanya isabato. Muri iyo myaka 1000 aho tutazaba tugishokwa n'icyaha cyangwa se ngo dushegeshwe n'umwanzi. And so creation week is a timeline. Ubwo rero icyumweru kirema ni ishusho itugaragariza uruhererekane rw'uburyo Imana izakemura ikibazo cy'icyaha mu gihe cy'imyaka 1700. The book of 2 Peter compares the destruction of sin at the end of that millennium with the flood that happened in Noah's time. Mu gitabo cya Petero hagereranya ukurimbuka kw'icyaha ku iherezo ry'iriya myaka 1000 nk'uko umwuzure warimbuye isi mu gihe cya Noa. 2 Peter chapter 3. Mu rwa kabiri rwa Petero igice cya kabiri kuva ku murongo wa 5 kugeza kwa 7 haranditse ngo nuko biyibagiza nkana ku ijuru ryahozeho uhereye kera kose nuko isi yakuwe mu mazi ikazengurukwa nayo kubwa ijambo ry'Imana ari byo byatumye isi yakera irengwaho n'amazi karimbuka. Ku murongo wa 7 haranditse ngo ariko ijuru n'isi bya none iryo jambo ni ryo na none ryabibikiye umuriro uzatera ku munsi w'amateka urimbura abatubaha Imana bose. So as we look at the story of the flood, rero turebye mu mateka y'umwuzure wo kwa Noa, tubona ko hari igihe ntarengwa Imana yari yagennye kugira ngo icireho iyo siteka. Mu gitabo cy'itangiriro mu gice cya 7 usomye ku murongo wa 7 kugeza kwa 10 tubona ko Noa n'umuryango we binjiye mu nkuge ariko umwuzure ntabwo wese ubu uwo mwanya. How long did it take for the flood waters to come? Mbese byasabye igihe kingana iki kugira ngo umwuzure ugere mu isi? Mu gitabo cy'itangiriro mu gice cya 7 kuva ku murongo wa 7 haranditse ngo And Noah went in and his sons and his wife and Noah yinjirana muri iyo nkuge n'abana be n'umugore we n'abakazana be ngo aticwa n'amazi y'umwuzure. And then verse 10 says and it came to pass after 7 days. Ku murongo wa 10 haranditse ngo nuko hashize iminsi 7 amazi y'umwuzure yasandara mu isi. So there were 7 days of waiting in the ark. Ubwo rero abari bari mu nkuge bategereje iminsi 7 kugira ngo abanyabyaha banze Imana bacirweho iteka burundu ubwo barimburwaga n'umwuzure w'amazi. Nimwibuke iki ngiki, twamaze gusoma isomo ry'umu rwa kabiri rwa Petero ritubwira ko umunsi umwe kuwiteka uhwanye n'imyaka 1000. Kandi nanone mu rwa kabiri rwa Petero mu gice cya 3 ku murongo wa 7 hatubwiye yuko ukwihangana kw'Imana kugeza ku munsi zarimbura abanyabyaha by'iteka ryose ikoresheje umuriro bisa neza n'ukwihangana Imana yagize ubwo yarimbuzaga isi yo kwa n'umwuzure nyuma iminsi 7 Noa n'umuryango we binjiye mu nkuge. Ubwo rero umunsi umwe nuhana n'imyaka 1000 iminsi 7 yashize mu gihe cyo kwa Noa kugira ngo Imana irimbuze abanyabyaha bo mu isi umwuzure irahwana n'imyaka 1700 igomba gushira kugira ngo nanone Imana irimbuze abanyabyaha umuriro ukomeye uzabatwika burundu. Bibiliya yatubwiye yuko uwo muriro uzarimbura abanyabyaha bose nyuma ya myaka 1000 ivugwa mu byahishuwe. Twibuke ko nanone ibyanditswe byera bitubwira ko imyaka 1000 izatangira ubwo Kristo azabagarutse gutwara ubwoko bwe abukura hano mu isi. Ni kukuza kwe kwa kabiri kandi tubonye ko wa muriro w'iteka uzarimbura abanyabyaha ku iherezo ry'iyo myaka 1000. Ni ukuvuga ko Imana izarimbura burundu icyaha n'abanyabyaha na Satani n'abadayimoni be by'iteka ryose nyuma y'imyaka 1700 uhereye ku munsi Imana yihanganiye ko icyaha kigera mu isi Adamu na Eva bamaze gucumura kugeza hirya ku iherezo ry'imyaka 1000 ubwo Kristo n'abera na Yerusalemu cya bazaba bamanutse bavuye mu ijuru baje guciraho iteka ry'iteka ryose ku cyaha n'abanyabyaha na Satani n'abamarayika be. Ubwo rero nufata iyo myaka 1700 maze ugakuramo ya myaka 1000 ivuga mu byahishuwe izatangira kubarwa ku munsi Kristo azabagarutse gutwara ubwoko bwe urahita usigarana imyaka 1600. Bivuze ko Yesu Kristo agomba kugaruka bwa kabiri ku iherezo ry'imyaka 1600. Okay, urakoze pasiteri gukosora mwene data guturuka mu itorero abapantekote. Okay, umunsi mu myaka 1600 nibwo Yesu agomba kugaruka. Uretse ko hamwe hano haraba pasiteri bamwe babara bahereye igihe Yesu yabambiwe, abandi bakabara bahereye igihe Yesu yabatirijwe, abandi bakabara bahereye igihe yavukiye. Ni ukuvuga ngo abenshi ukurikiye iyi mibare imyaka 1600 uburyo tuyibara Yesu akaza kima ingoma, ubundi urebye neza igihe Yesu yazaga, igihe Yesu yagiraga gute yabatizwaga, ijwi rikavugira mu kirere ati nguyu umwana wanjye nkunda cyane nkamwishimira, icyo gihe hari hashize imyaka 400. Ushyizeho rero imyaka 2000 berahita bihura n'umwaka w'2027.
karibwo Yesu agomba kugaruka akaza kimi ingoma y'imyaka igihumbi. Ariko hano hari abapasiteri babara bahera igihe Yesu yagize gute yabambiwe, bo baragenda bakinjira mu mwaka w'2000 na 31. Mu mwaka w'2000 na 31 hano dufite abapasiteri barindwi. Dufite abapasiteri barindwi bavuga ko Yesu agomba kugaruka mu mwaka w'2000 na 31. Mu mwaka w'2000 na 31 nibwo Yesu agomba kugaruka. Ariko bamwe bakabara bakatubwira ngo Yesu agomba kugaruka mu mwaka w'2027. Ariko baze neza ijana ku ijana, ubona ko Yesu azagaruka mu mwaka w'2031. Reka twumva abandi ba pasiteri. Aha ngaha tubonye umunsi n'isaha n'itariki ntarengwa, pasiteri adusobanuriye neza yuko Yesu agomba kugaruka mu myaka 2600. Icyambere nuko hariho imperuka eshatu, icyakabiri hakabaho imizuko itatu, icyagatatu hariho impfu eshatu, icyakane hariho kugaruka kwa Yesu inshuro ebyiri. Imperuka y'umuntu ukurwa mu mubiri, imperuka y'itorero Yesu agarutse arikuye mu isi, imperuka ku isi n'ibiyirimo byose. Ngizi imperuka eshatu: urupfu rwa mbere ni urupfu rwo gupfa uhagaze, urupfu rwa kabiri ni urupfu rwo gupfa ugakurwa mu mubiri, urupfu rwa gatatu ni urupfu rwo kuzarimbuka iteka ryose. Ku byago birindwi by'imperuka Yohana yabonye bizasukwa mu isi, tuzahita twiga icyago cya gatandatu ndetse n'icya karindwi mu gice cya 16 kibyahishuwe, kuko niho havugwamo iby'intambara ya Harimagedoni. Ingingo ya gatanu ni kwima ingoma y'imyaka igihumbi, byahishuwe igice cya 20. Tuzakiga cyose turebe iby'ingoma y'imyaka igihumbi tuzabamo. Hanyuma ingingo ya gatandatu ni intambara ya Gog na Magog, ibyahishuwe igice cya 20 kuva ku murongo wa 7 kugeza ku murongo wa 10. Hanyuma tuzongera tujye ku ngingo ya 7 isobanura ku kuzamurwa kw'itorero, harimo n'umuzuko wa kabiri w'abanyabyaha uburyo itorero izakorwa mu isi. Yesu arizamukanye na abamarayika barigaragiye arijyanye mu ijuru kurimurikira Imana Data wa twese n'abamarayika n'ibizima n'abakuru, ndetse n'uburyo tuzahabwa ikaze nyine n'abo bamarayika n'ibizima n'abakuru n'Imana Data wa twese. Yesu aturi imbere adutambutsa. Yego pasite, yego ibyo uvuga ni ukuri, izo ngingo nazo tuzaziga, ariko ndagira ngo tubanze turebe Yesu azagaruka ryari umunsi n'isaha. Yego pasiteri, ariko pasiteri hano hari ikintu ngiye tutemeranywaho neza. Niba dutegereje ko itorero rigomba kuzamurwa mu ibanga, aho hantu nitwaba twibeshye. Ese pasiteri, niba dutegereje ko urusengero rw'i Yerusalemu rwubakwa, aho nitwaba twibeshye? Aka kantu ndagasubiramo neza pasiteri, ndagira ngo nyumve. Niba dutegereje ko itorero rizamurwa mu ibanga bwihishwa, aho nitwaba twibeshye? Ese niba dutegereje ko urusengero rw'i Yerusalemu rwubakwa, aho nitwaba twibeshye? Ese ubuhanuzi bwa Danieli ko buvuga umunsi n'isaha, Danieli ati mu byumweru 70 ibyaha bizacibwa habe gukiranuka kwiteka, we ashyiraho umunsi n'isaha, umunsi narengwa. Ariko uzi ko ari nayo mpamvu Yesu muri Mateyo 24 umurongo wa 15 yabarangiye muri Danieli. Ubuhanuzi bwa Danieli bugira isaha n'umunsi ntarengwa. Yego, kugaruka kwa Yesu rero kugomba kuba mu myaka 2600 nk'uko pasiteri yabidusobanuriye, kandi wabyemera utabyemera reka twumve abandi ba pasiteri uko babivuga, wenda reka tubagire undi nanone twumva. Rero tudatinze n'ubundi dusome ijambo ry'Imana mu butumwa bwiza ko bwanditswe na Matayo ibice 26 cyangwa se 26 umurongo ni wa 26, ariko turatinda ku wa 29. Haravuga ngo bakirya Yesu yenda umutsima arawushimira arawumanyagura awuha abigishwa be, arababwira ati nimwende murye uyu ni umubiri wanjye. Yenda n'igikombe aragishimira arakibaha arababwira ati nimunywere kuri iki mwese, kuko yari amaraso yanjye y'isezerano rishya azava ku bwa benshi ngo babarirwe ibyaha. Murongo twigana uyu tugezeho, ariko ndababwira rwose yuko ntazanywa ku mbuto z'imizabibu mpereye none nkageza umunsi nzasangirira namwe vino nshya mu bwami bwa Data. Bamaze kuririmba barasohoka bajya ku musozi wa Elayono.
urwandiko Pawulo yandikiye Abatesalonike ba mbere ibice bine umurongo w'icumi na gatatu haravuga ngo ariko bene data tidushaka ko mutamenya ibyo basinziriye mutababara nk'abadafite ibyiringiro ubwo mwizeye yuko Yesu yapfuye akazuka aba ariko twizera yuko Imana izazanana na Yesu abasinziriye muri we iki nicyo mbabwira nkibwirijwe n'ijambo ry'umwami wacu yuko twebwe abazabakiriho basigaye kugeza kukuza k'umwami tutazabanziriza na hato abasinziriye kuko umwami ubwe azaza amanutse ava mu ijuru arangurura ijwi rirenga n'ijwi ry'amariko ukomeye n'impanda y'Imana nuko abapfiriye muri Kristo nibo bazabanza kuzuka maze natwe abazabakiriho basigaye duhere ko tujyana nabo tuzamuwe mu bicu gusanganira umwami mu kirere nuko rero tuzabana n'umwami iteka ryose nuko mumaranisha imibabaro kubwirana aya magambo amen aya magambo niyo twakeneye ko tuganira icyo tugiye kuganira turaganira kugaruka kwa Yesu kujyana itorero hariho uburyo bubiri bwo kugaruka kwa Yesu hari ukugaruka kujyana itorero hari no kuzagaruka aje kwima ingoma y'imyaka igihumbi hano ku isi ariko ikizabanziriza ibyo byose ni ukugaruka kwa Yesu kujyana itorero aya magambo niyo Yesu yavuze agiye gusoza igikorwa cyari cyaramuzanye kuko Yesu yageze imyaka 33 mu isi imyaka 30 ntacyo yayikozemo afite 30 nibwo yagiye kuri Yorodani Yohana aramubatiza ngo amare kumubatiza nibwo yatangiye gukora yakoze imyaka 3 agiye kuyirangiza baramufata baramwica bagiye kumwica nibwo bateraniye mu nzu aho bari bicaye basangira ibyo kurya bya nyuma bya Pasika afata umutsima arawushimira arawumanyagura arababwira ngo niba wakire baburye ko umubiri wiwe uzashonjagurwa kugabo afata n'igikombe cyabanyweragaho cya vino aragishimira abwira ati nimukinywereho nk'amaraso y'isezerano rishya azava ku bwa benshi ngo mubabarirwe ibyaha ariko avuga ijambo rikuru arababwira ngo bene data njyente tuzongera gusangira namwe kuri izi mbuto z'imizabibu aho ni mu isi yari kwavuga keretse ko tuzasangirira namwe vino nshya mu bwami bwa data nibwo ni ryo jambo rikomeye nuko tuzasangira na Kristo mu bwami bwa se mbese witeguye kuzaba muri ubwo bukwe Pasteur Masomo Gabriel hamwe na Pasteur Kayitare Jean Baptiste murimo guhuriza ku kintu kimwe murabwira abakristo yuko itorero rizazamurwa mu ibanga mukababwira muti kugira ngo Yesu agaruke nuko urusengero rw'i Yerusalemu ruzabanza kubakwa urusengero rwa gatatu mukabwira abakristo yuko tutazi umunsi n'isaha tugomba gutegereza Yesu ariko tutazi umunsi n'isaha mukabwira muti Yesu nta munsi yasize avuze noneho mukabwira abakristo yuko imyaka irindwi harimo imyaka itatu n'igice yo gukora kwa Satani n'imyaka itatu n'igice yo kuzamuka kw'itorero ubwo itorero rizaba imirimo bayinyuza mu ruganda no gukora kwa Antikristo yego ntago mwemera kwa Antikristo ahari ijana ku ijana yego mwemera ko amayoberano y'aba Antikristo bakora ari Antikristo nyawe ntago mwemera ko Antikristo yari yazanga kure kuko murareba hariya mu Batesalonike kabiri havuga yuko uwo Antikristo azinjira mu rusengero akiyita Imana akarwanya icyitwa Imana cyose mukavuga yuko urwo rusengero azinjiramo ari urusengero rwa gatatu ruzuba ku Yerusalemu ntago Antikristo rero yaraje yego nubwo Pawulo yavuze mu Batesalonike akavuga ngo uwo Antikristo azicara mu rusengero yita Imana atangire yite ishobora byose atangira arwanya Imana ntago ari we Antikristo ntago ari uriya bavuga ubundi Antikristo ni Papa Francis ni we Antikristo ijana ku ijana nk'uko mu byahishuwe igice cya 17 habivuga havugwa ku mupapa wa nyuma umupapa wa nyuma ni Papa Francis rero tuzabona
tuzabirebera hamwe muri episode ya kabiri duhe n'umwanya n'abandi ba pasteli.